shakaho ahira kuzikoru dasumga yagushushanije nkakanyange wejutaza tega nkakanyenzi kandura kanyana kinyambo rahira cemezwe cemezo cyanje ngwino ngure ngwino ngundi mivuga ivumera. Reka tukaririmba akarimba k'urukundo igeze gukora kakandi keza kuri cyo isemo gukorana nanjye ntabigeze dukoza. Hari abandi bantu benshi baririmba kandi baririmba neza cyane kundusha kandi muziranye, kuki ari njye wahisemo ko dukorana? Murakoze kumbaza icyo kibazo, mbanje kugushimira Mana Nyagasani. Bitewe n'ukuntu mutangira none se mukabashyira mu mwuka n'umutari ufite gahunda yo gukizwa yahita akizwa cyane. Abantu rero badukurikiye tutavuze byinshi, kandi imbere yacu dufite couple, nimba ari couple, nimba ari umugore n'umugabo, nimba ari abana bavuka, umwami ukuri ntaguhembe. Ni couple. Ni couple y'abantu baririmba, ni couple y'Imana, ni couple y'abakundana. Ibyo gukundana bya couple, iyo uvuze couple urubyiruko abantu bumva cyangwa se abandi bose bumva, ni itsinda ry'umuhungu n'umukobwa, umusore n'inkumi baririmbira Imana muri Kiliziya Gatolika. Salome and Roberto, hari aho mbeshye? Nabivuze byose mubyeyi. Nabivuze byose. Groupe bayita gute? Groupe yitwa Salome and Roberto. N'amazina yayo? Yego. Si yo groupe yonyine iri mu Rwanda? Oya. Y'umuhungu n'umukobwa? Hari ayandi menshi. Barahari? Ntabwo twamenya amazina yabo, ariko umenya bahari. Umenya bahari ko ntabuze. Ntabwo mbazi. Tuvuze ko ari mwebwe gusa, ariko ni mwe tuzi. Ok, noneho rero buri umwe ku ruhande rwe afite ukuntu yakwibwira abadukurikiye. Ready is fast. Ok, murakoze. Nta bindi bitangaje ndi burenzeho. Nitwa Marie Salome Iratwibuka, ni umuririmbyi, ndirimba indirimbo z'Imana, mbarizwa muri Kiliziya Gatolika, nkaba ndi umwe mu bagize rino tsinda rya Salome and Roberto. Bosi nanjye ntabwo najye kure, yaba ndi shefu urugo birumvikana, nanjye nitwa Roberto. Reka, wowe shefu? Sinzi shefu se. Ok, ntacyo. Cyangwa nyine ubwo nzajya gushyira imbere. Ok, noneho nitwa Roberto, nanjye ndi umuririmbyi, by'umwihariko nyine nkaba nanjye ndi umwe muri Salome and Roberto. Ni umuririmbyi, ndi umucuranzi, ni umunyamuzika nyine muri rusange. Ariko nyine
muri kiza gaturika bese ku by'Imana ntago ari kuririmba aho habonetse hose habonetse hose mbere yuko dukomeza umuntu abarebye urakeye haba ku maso haba ku isura ahantu hose haba ku myambaro urakeye murakoze hose murakoze murakoze babyeyi mujya kuza cyangwa se ahantu wasanze ninde muntu wahisemo ku muri bwambaro yurutse Sono in genere con Giappa, sono in genere con Panamba e Nesio Namba e Gute. Sono in genere con Namba e Namba. Ehi, ma è così? Oh, è niente. Ma guardi, allora in dettaglio di questa occhiale, io arrivo. Arrivo a Vugana, a Vugana. E mo' si vero. E mo' si cose. Monarabari, o poi un babbo in muovere. Vogliene, even in giovi muovere. Giovi in tiamo in muovere. E anche il carri giovi in muovere. Non ho capito. Duhurira mu kazi. Duhurira ku murima kenshi nyine iyo dufite akantu tugiye gukora. Ndumva dufitanye contact hafi ku buryo tujya tuvugana tukanakora. Cyane cyane tugende nko ku mukobwa Salome. Mbere y'uko usohoka mu cyumba ukavuga ati ndasohotse ndagiye. Bireba nko muri miliyoni wari kanga tukambara umwenda wo kongera ukawuhindura ukambara undi ukawuhindura bati noneho ndasohoka. Ucuri ijana. Yamubonye. Yakubonye. Ntago mbitindaho cyane hari igihe nyine ngira Imana nkambura rimwe nkabura misa nkahita ngenda hari n'igihe byanga nkabura icyo nambara akibona mpinze ariko ukaba ajya gusoma avuga ati umuntu wese uri bumva niyo munsi agomba kumbwira ko nambaye neza mbere yuko dukomeza ngiye mutwumvishe kuri ya mashuri meza twumvishe ubundi tubone gukomeza n'ikindi kibazo Salome rero reka dufite indirimbo twahirwa sibyo reka tuyiririmbe ushaka kuza gufasha abantu bakurikiye iFilms sibyo umufasha nagufasha umufasha Ni du te gamatwi ikimani tugira irashaka kutuba abana bayabyuzuye nitwumve ikimani dushakaho ni du te gamatwi ikimani tugira irashaka kutuba abana bayo byuzuye nituyumvire nituyubahe Amen. Amen. Salome, Salome utwibutsa ku munsi wa mbere mwakoraga muti ngiye na Roberto tugiye kwishyiramo dukore groupe umunsi wa mbere byabaye iyi ndirimbo tumaze kuririmba oya ndavuga kugira ngo mwibuze mube groupe ku munsi wa mbere umuntu azajya igitekerezo se habaye icyo kugira ngo mubwe ngo tugiye kwihuza eh nibyo narengiye kukubwira iyi ndirimbo tumaze kuririmba twayiririmbye uwo munsi nyine twabuze ko tugiye kubikora nka groupe ntabwo twari dusanzwe tunahura kenshi bwari ubwa kabiri bwa mbere twahuye tugiye gukora nk'uko mushobora kuba muri abaririmbyi babiri bavuga ati reka dukorane twumve uko bimera hanyuma icyavuye muri iyo ndirimbo yakozwe yitwa Roho wa Yezu imwe twatangiriyeho ryo ryatumye dutangira gutekereza ubundi twongeye tugakora kandi kabiri na none noneho twabitekerejeho tugahora dukorana
turabiganira byabaga ari kuri chat n'aho kwahora abantu dukora inama rekada byari byoroshye nuko nyine ntago nibuka niba ari njyewe cyane wari Robert wabiproposed ndari ku cyo cyo nuko twese twabimuriyeho nyine dusanga byaba ari byiza nuko dupanga kuzakora indirimbo turahura duhimba texte turi kumwe duhimba na melody hanyuma turagenda turayirecordinga indirimbo ya mbere birabonetse nyine turakorana tuyitsinda tubibwira n'abantu. Roberto asoreje ku kajambo keza ngo tubibwira n'abantu mubwira abantu ko wowe na Salome mugiye gukora group yo kuririmbana abantu babyakiye gute? Babyakiye neza abo nabashije kubona wenda hari abandi babimenye ariko tuvenje tutabibwiye ariko wenda nk'aho umuntu adukoraga indirimbo we niwe wimenye bwa mbere tubyakira neza tubona feedback nziza nyine mu bantu bavuga ati byari bimwe mu bishobora kuzarya bishobora kuzaba byiza nyine bigatanga umusaruro bigafasha abantu benshi kandi koko nibyo tubona ko byagiye bitanga umusaruro babyakiye neza rero. Ese ubona ku munsi wa mbere mukora indirimbo mufite uko mwagiye muhana ibitekerezo kugeza kuri uno munsi ikintu nshaka ko mumubwiraho ikintu kiri cyane na lyrics cyangwa se amagambo mukoresha mu ndirimbo umuntu yumvisha indirimbo muririmba akanabareba ku isura abona ko harimo amagambo twakwita nk'aho abaruta amagambo aturuta ariko n'ubundi pasi indirimbo n'ubundi aba ari ngari indirimbo aba ari ikintu kigari cyane ntabwo twangana kuko n'ubundi igihangano urumva kiba kizamara igihe kirekire kuturusha tuzagenda nyine gisigare gifasha abantu igihangano rero burya aba ari kigari cyane texte rero kuri icyo gice tubajije texte nyine buriya impamvu wenda usanga aba ari n'amagambo wa mungana turuta nuko wasanga ariko dukorana kugira ngo dusafe kubona abantu bandikiye texte hamwe ntabwo bikunze kuboneka ariko twe turabishobora gutya ntabwo ngiye nshobora kwandika texte ngo nyimuhe ngo warebye nk'ibyo nanditse oya iyo turakura tugahana ibitekerezo kubitondekana tukandikira hamwe kugira ngo mwemeze igitero ko mugiye kukirikodinga bite nyine n'amaririkisi mwanditse mushobora kugendura kangara inshuro nyinshi cyane hari igihe turabanza tukabikora tukanabyemeza hari n'igihe tugera muri studio kandi aho yahita ariko ubundi waririmba gutya ukumva nibyo byiza tukaba turabihindura akanya hakaza kandi ubundi nyine ntabwo kubera ko tuba turi babiri hari igihe nshobora kumva nk'aka kantu ariko karyoshye uyu nguyu nawe akumva kandi niko karyoshye hari igihe binakorora ariko niko bigorana ni nako biba biri kugenda biryoha hanyuma tukaza guhitamo tukaba ati wa mugani ibi ni sawa reka aka kawe gato tugafate kongereho n'aka kanjye bigahita biba indirimbo indirimbo nziza nanjye bishobora gushoboka ko mushobora kwemeza amagambo y'umwe muri mwebwe ariko mukarinda muri kodinga ko mwataremeranya n'undi ko ari ryo lyrics mugomba gukoresha oya ntabwo byakunda ntabwo twari none se nyine si bunakora ibintu nyine ntiyumvamo ntabwo bishoboka urumva ntabwo wenda ntidutekereza kimwe ijana ku ijana ariko nyine tuba twabyumvikanyeho sinzi ukuntu nagusobanura nyine kugira ngo tubyumva tuba twabyumvikanyeho cyane pe tujya kujya kuri mikoro kuri kodinga ariko nyine ako kantu twese twumva ko kukaririmba turimo kukaririmba twishimye tukishimye ari ashaje twese bo mu magambo make kusunda ari gusobanura gute ni ukuvuga ngo iyo mugenzi wawe mu mutwe wawe wenda waje uvuga ati aka kantu kameze gutya ndumva karyoshye wenda nakamubwira siko ndumva kataryoshye ako kanya kibimbwira nyine mpita ntangira kumva ko cyangwa ni njyewe ufite ikibazo uri kumva ko karyoshye kandi kataryoshye hanyuma nawe ukabyumva ariko mbimubwiye agahita yumva kararyoshye cyangwa se akabimbwira akumva ni sawa twahita tubikora mukaba kabaye ariko mubwiye ko kataryoshye ubwo ntabwo kaba karyoshye kuko kaba karyoshye kuri we gusa bisaba ko tuba tubihuriyeho kugira ngo bitworohere tuvuge ko nta ndirimbo irandikwa n'umwe muri mwebwe ngo muyikodinge nta kintu muhindureho ntayo pe
Oya, kuko ndumva nero uwa Yesu nkunganye ni texte yacu ni rusange nyine ni isengesho n'icyo Kristo abakristo barize. Mhm. Izindi zose twazandikanye. Kose niko bimeze. Niko kuri. Niko kuri. Ni ibintu bitoroshye kumvisha abantu ko akenshi ari igihe umuntu muri group avuga ngo kanaka zikwandika ugasanga nacyo group imufitiye akumva ko mwembe byose murabihusha bakuririmba abantu kwandika ku mubiri na melody ntabwo bitubajije ariko nabyo reka tubikubwiye ni melody ibyo nyine na melody ntabwo tujye tuvuga ngo cyokoza urumva ntabwo abantu babiri bashobora gutekereza icyarimwe byo byumvikana ariko nuzi ngo ugo agashyaho ngo melody ibaye Nyine kuba ari umuhungu nanjye ndi umukobwa nabyo birimo bintu bituma dushaka kuzuza niga agatangira kamerodi nanjye agatangira hagati kakao kandi birashoboka bizi byashoboka cyangwa se akaba ari Imana yabishatse ndavuga ati nzakorana kuko akenshi ku bahungu babiri cyangwa se abakobwa babiri dusanga ko ino ndimbo ni kanaka wayanditse yego ariko mwebwe urumva ko murabihuza cyane mwese Ndi tabihuze rwose. Mu ndimbo mumaze gukora. Indimbo kugeza uyu munsi mwicara akavuga ati ndimbo koko twarayikoze. Tuyu ni umuziki. Urahirwa n'indirimbo nkunda cyane mu zo twakoze buriya. Nawe nabizi kandi kurundi ariko ntigashobora kuza kukubwira. Iyo numvise text irimo hari ukuntu na feedback abantu bagira batubwira. Urahirwa n'indirimbo nkunda cyane. Ni buri hose. Sayas. Ni buri hose rero. Ni buri hose. Ha. Biko bya tara. Urahirwa. Nye indirimbo twe tujya kwisora wende twe yaturyoheye sibyo ibanza kuturyoheye twe kugita cyane twibyina muri studio tukazumva n'abandi mu cyo azavuga turakuririmbira kaya agace k'inyuma niko kandi kukunda kaya ivuri hoze kabwira ngo mbabarira aka bisoga gasaba imbabazi niko tujye kukuririmbira katuririmbira pera kibazo umitiremo okay Mbabarira Yesu, numvise ijwi ryawe ndisha, kuko nsanze nambaye ubusa, ngirira impuhwe, mbabarira ungarure. Mashiru rukundo ahari tsura urindi mashiru rumuri Berito yuma ni mugure muhuje umuti umuvandimwe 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 tujye bintu kuri gukunda kubikora Ega ari ko umuntu abona ikintu cyangwa se abantu bakabona vi. Turahuje cyo kuza turahuje muri byinshi. Kuririmba. Hari n'utundi duke. Ibitekerezo. N'ibindi. Hari ikibazo kijya kiba mu magurupe ko batangira ahantu heza nyuma bagasoza basa nk'aho batandukanye. Cyane cyane tuye nko mu magurupe hano mu Rwanda. Hari amagurupe abantu benshi twagiye dukura dukunze kuko uno munsi atakiri kumwe. Mbere ko tujya kuri icyo kibazo. Mva namwe habanje ko uretse arimbaga ku giti cye cyangwa se arimba muri korali.
bamaze kwemeza kujya muri group bivuze ko hari impamvu yatumye mujya muri group yagira ngo banze mu ndirimbo cyangwa se umuntu amuremo kukaririmbo gato yabaririmbye mbere yuko ajya muri group ikaririmbo ishobora ngo warimbye muri chorale cyangwa se ku giti cyawe mbere yuko ajya muri group ya Roberto na Salo Na cara di bagni, non mi metto a mai usare il suo amore. Ehi, Gira un gonzi wawe, yo se vi canziga. Mi semo qui tu rira un munzu yawe. Mana yacu dukunda twigishe guhumuriza abababaye tukuragije impfubyi tukuragije abapfakazi tukuragije imfungwa tukuragije n'abashonje tukuragije abarwayi b'ingeri zose ubabere umuhoza kuko ari wowe mushumba mwiza utarumanza uraduha urukundo dufasha abakene ndetse n'indushyi turagusabye dawe muvuge mutyabe akizeho ane muri mwe nta muntu wize indimi n'ubuvanganzo oya bimwe bisanzwe abantu bose biga amagambo mukoresha mugira ngo ndacyabaga magambo mukoresha mufite impano yo kwandika ndabwo tubivuga ni ingabire y'Imana yuko twavuga kandi murakoze kuri icyo twavugagaho ku magurupe araza tukabumenya akaba meza tukayakunda agatwika ibintu byiza ariko ejo twayakumva ngo bamwe bakatubeshya wenda ngo ngiye kwiga undi ngo ngiye aha cyangwa se ngo nahinduye imirimo nasanga gurupe ziratandukanye Roberto na Salome mu myaka iri imbere tuzakomeza kubabona cyangwa ashaka kubaha igihe namwe tuzababura ntabwo tubiteganya ntabwo duteganya kubireka mu bitandukanye cyangwa se ubivuze neza hari igihe abantu nyine amagurupe twagiye tuyabona yagiye atandukana ariko twigeze kwicara tubyigireho isomo turavuga ngo itsinda runaka tutavuze turaritekereza ukuntu byagenze n'ukuntu byagenze twabirebaga tukifatira isomo n'irindi ntigeze rero ko mu mugambi twafashe tugendeye ku byabanje nyine twe aho byapfiraga twagejeje wenda kuhashaka n'uko tutahamenye ariko twavuze twebwe bira ngo tuzabyirinde ndabeshya salamu kandi ikindi sinzi nanjye gusa ubyemera ndakeka ko n'abadukurikiye babyemera ufashe amajwi yanyu ni meza buri wese ku giti cye noneho iyo yahuje ibyara ikindi kintu byaba byiza rero tuyabonye kugeza mu myaka tutazi kugeza igihe nyine nzaba nitwa muzehero ga umukecuru magisitari ariko hari ibintu bidahuye umukecuru Salome afite imvi nanjye nyine nabaye gatoya warabaye kiri nawo umusaza Roberto mfite imvi n'ubwari nawe
arashaje gusa bizaba ari ibintu byiza ryoroshye mu gusaza gusa nyine abantu barapanga ibintu bakavuga ati mwaka nzakora iki ariko Imana niyo ishyiraho umwanzuro wa nyuma bakavuga ati mbapangiye ibi ubu ibyo yadupangiye nicyo kizaba kuko niyo twizera kandi nayo dukorera niramuka nibona ibyo tuyikorera ibikunze buriya izadusapotinga cyane tumara indi myaka myinshi cyane Amen. Amen. Bibyibushye. Groupe yanyu imaze imyaka ingahe? Umwaka umwe n'amezi. Hashize umwaka n'amezi. Ukayabuka indirimbo nyinshi. Bivuze ko nimba tubonye ibikorwa bimeze gutya mu mwaka umwe, nyuma y'imyaka itanu, Roberto na Salve murababona hehe? Tuzaba twarakoze iyo bwabaga erega nyagomba wenda no kumenyesha abantu papasi dufite ntabwo ari uburyo wenda bwo kwishimisha nyine kuba turirimba indirimbo z'Imana turi n'abantu hari n'ibindi bintu dukunda mu buzima busanzwe hari abantu abahanzi bandi dukunda baririmba indirimbo ukumvira birakuryoheye ukayifata no mu mutwe ukaba wayiririmba wenda ntabwo nabona ukaje mbwe ngo naririmbye mu gitaramo iki n'iki indirimbo zisanzwe cyangwa se nayihimbye nashyize hanze ariko hari turirimbo dukunda hari umuhanzi nkunda abantu benshi baramukunda ni nawe nkunda kureberaho cyane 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 kuko yari umunyabwenge Rugamba Cyprien abantu bose baramuzi menya nta muntu utamukunda simbizi ariko njyewe niwe nkunda niwe role model wanjye kuba umukunda ntabwo habura indirimbo ujya wicara nko mu cyumba cyangwa se mu rugo ngo uyiririmbe sinzi nimba na Roberto hari harimo ujya muririmba wenda muyitirimbire hamwe cyangwa se Hari nyinshi hari izo baririmba mu kiliziya hari izo urukundo afite ntago yabura zirahari Rugamba byose bumva shuhanga reka tukaririmba akaririmba k'urukundo yigeze gukora kaka ni keza sorry uretse gatatu banze tubyumvikane ntago nkibuka neza ariko nakubwira izina yo tuyimenye iyo ari yo okay nakwibutsa kuvuze icyo kiza cyayo nyine mu buza uvuga ati ya induka tumenye iyo ari twagiye ngatangira nyine okay ariko nimuduseke kubera ko ariyo Rugamba ni uko tuyikunda gusa ntabwo rahira kuziko rudasumbwa yagushushanyije nk'akanyange w'ejo utazatega nk'akanyenzi kandi urakanyana k'inyambo rahira cyemezwe cyemezo cyanjye ngwino nkure ngwino nguhunde imivugo ivumera rahira kuzi kukura neza ugasa n'urusogo rusagamba rususurutse umurima wose izuba n'irizime n'irihumbye rahira cyemezo we cyemezo cyanjye ngwino nkure ngwino nguhunde imivugo ivumera pasi turakagutuye turakagutuye murakoze wowe n'umukunzi wawe n'abandi bose bakurikiye n'abakunzi babo turi umugabo nawe wowe turakagutuye namwe nakabatuye Salome ndagira ngo mugire ikintu mwisabira abantu bakunda Roberto na Salome ntiturasoza ariko ndagira ngo mubigire ikintu mubisabira ngiye ikintu nabasaba niba uri umukunzi wacu niba ukunda indirimbo dukora cyangwa niba ukunda ibyo dukora nagusaba kudushyigikira kubitwereka
nyine buriya iyo umuntu akubwiye iyo ukoze ikintu umuntu akabireba akabona ari byiza akicecekera hari n'igihe wowe usigara bibaza se byari byiza wenda ari na bibi ugatinya kongera ariko iyo umuntu aje akakubwira ati hano rwose wabikoze wabyanyubatse byari byiza bitugira courage n'ejo ugashaka ibindi ukora ugakuba kabiri hanyuma wabona hari naho ubona tudakora neza akatwegera akatubwira ati ibi ngibi ni ndabikunda ariko aha ngaha muzakosora iki byose biradufasha nyine kabasaba kutuba hafi mudushyigikire dukeneye abantu nibo baduha imbaraga nizo mbaraga zacu ubundi ni mwe mutuma dukora mwebwe muduha imbaraga nyuma y'icyo kibazo mbariza ikindi kibazo Roberto mbaza icyo ushaka mbaza nuve nitangaze Kwa hivyo isi mwakukona na nanji? Tama hivyo zibuko wazo. Mba? Harabandi wanu menshi wadili mba? Kambi wadili mba nezo chane kundusha kambi muzirani. Kuchi, alingi wa isi mwakukona. Mwakoze kumba sito chilozo, mba njiku kushimira. Mahani ya kisa. Kisa wadili mba mwe. Aliko? Nabonye nyine twahuza nyine ku bintu byinshi. Eh hari nabantu benshi nyine baririmba ariko nyine nahisemo wowe nkuko nyine wabivuze. Bene se. Eh mumbarize. Uri umuhanga uzi kwa ufite ibitekerezo nyine byinshi kandi byiza. Murakoze. Nanyuzwe. Eh nanyuzwe. Rakiri kandi ushaka kumubaza. Ini ndarimo bazandora. Aya ndirimbo tumaze kuririmba musanga mwese muhuriyo. Nawe niyo ukunda yakera cyangwa hari yindi? Eh ndirimbo za kera zikunze kuryoha. Ariko nyine by'umwihariko nanjye ariyo nkunda. Ariyo nkunda ariko nyine none ye yarugamba. None. Eh sinzi impamvu twamutinze cyane ariko turamukunda. Kandi ni numuntu afite ibyiza biramvuga. Eh ni umuhanga pe. Hari ndirimbo afite yitwa nzakomeza ngukunde sinzi nimba ariko yitwa ngo nzakomeza ngukunde mwamu. Niki ni keze nako ni keze cyane. Biramfasha cyane. None se iyi mukobwa mwiza ari mu kwicaye mu masa kwicaye mu musa. Nta jambo amutubatse. Oya. Mubaza se nani? Ngira ikintu mumbarize. Eh. Cyashye se. Ni cyo. Urakopera. Nendaga kukubaza nti iyo uri kuririmba nibyo uri kuririmba kwa kundi ndimbe ba yakuryohanye ngumva meze ati ntabwo mbyumvise ndi kuririmba hetse ndi nko kuri recording cyangwa oya iyo bo kwa mugari na yindi bajije ukuntu uri kuta iyo wumvise indirimbo yawe nibyo iri kuvuga nk'ahantu uko kumva ni wowe pe muri wowe ngumva meze ati bo barumva tari ngewe hari indirimbo nyine hari ukuntu nyumva cyane cyane iyo tukiva mu kuyikora nyine ukiri nshyashya kuri ngewe nkajya numva ni nziza nkumva biraryoshye barumva nyine naragomba ndi kubisobanukirwa ko ari ngewe akenshi ndara nyumva bugacya ntasinzira kagira idarukamo ingaruka ntase ibi bintu nigiye wabitekereje ibi bintu byagenze bite nyine mbarumva ari ibintu bikomeye cyane Imana yankoreye cyangwa se yankoreyemo kuko ngiye nyine nicaye gutya nkatekereza nkahita mvuga ngo ngiye gukora ibi n'ibi mbarumva nta bishobora mbarumva ari umuntu wa feke ni iki se wabwira Imana kuba yaraguhaye intumwa nk'iyi nayishimira cyane yampaye ibintu byiza cyane uvuga uti mana wumve ko gushimiye nshimiye Imana eh ok murakoze byari ibyo nawe ndashaka ushaka mvuga izina ryawe ashaka gushimiye Imana muri ngenga ya mbere ya nashakaga ko tugera kandi niho mugushije indirimbo yitwa nshimiye Imana fata gitaro harya barishyiraga cyangwa tuhagurushe nshimiye ariko ariko ni keza disuye ntagufashe twagiye Eh. Ah tugiye ko mukwandika mwese mwandikira hamwe. Ariko harimo igitero ukunda kurusha ibindi.
iki bo ifite ibitero bine ibiri byanjye ibiri bya rugero ndashaka uturirimbe mu mutaro utari munda cyangwa nane cyarumba cyaka biri ibundi yakinyibye yanze ko nyiririmba ninge wagishakaga nyine cyari kiza nuko nyine ngamukora ngamukagirimbe hano basi Sekunari chiza. Ano nani gani? Nina kagala mo. Nana yako ni lipari kwa nini na jiko na. Ako biya chibu. Ii ya. Ukano kuna mifingo kana sisi. Wow wow. Yara ame mchini. Beri. Tuzai sisi zamu listi biya yako chini. Ee tuzai sisi zamu. Ee. Kwa gani rero bintu byari biza kandi byari biryoshye ariko mbere ko dusoza agira ngo ikintu numva tutababajeje kandi mukwiye ko abanyarwanda bakimenye n'abandi bose badukurikiye tukibaze turakisubize ikintu mutatubajije mwatubajije ko twatangiye turirimba ntabwo mwatubajije imishinga dufite cyangwa niba hari ibindi bintu dukora utari kuririmba imyaka itanu muribona ariko nyine hari arakantu nyine wenda utaruzi n'abandi batazi usibye kuba turirimba indirimbo za gospel hari ibindi bintu dukora nko muri iyi minsi bigoranye kubera icyorezo cya covid abantu bajya mu misa ari bakeya bakora ubukwe ishobora kugufasha tukakuririmbira misa y'ubukwe ufite umukunzi wagize anniversaire cyangwa se inshuti yawe cyangwa umubyeyi wawe ushaka kumutungura ukamuririmbira ushobora kuguhimbira akaririmbo keza ukakamuririmbira wareba amasampo kuri channel yacu ya YouTube yitwa Salome and Roberto izo ndirimbo ziriho nyinshi twagiye dukorera abantu z'ama anniversaire hanyuma wakumva bikunze nawe tukagufasha ushobora hari igihe uhitamo tukakuririmbira tukayihimba tukanayiririmba tugashyiramo amashusho yawe nyine uwo muntu akabona ko wenda ari wowe cyangwa ari we wabiteguye waba uri umuririmbyi uzi kuririmba twebwe none turakwandikira utubwire ibyo wumva ushaka kumubwira tukabyandika ya tukaguha melodi ukaririmba hanyuma ibintu bikagenda neza Alberto nta kindi wumva arabivuze kandi nibyo numva nta bindi ibindi ni uko tumaze kugira indirimbo zigeze muri zirindwi dufitanye njye na Salome tukaba dukoresha nyine platforms nyinshi Instagram Twitter zose muzivuze zose turiho nyine na Facebook mitwa gute Salome and Roberto Salome and Roberto Salome kuri Twitter kuri Facebook no kuri Instagram nyine abantu bagiye babana ba following bakora ama subscribe n'ibiki byose yari na comment bajye bashyira na comment wa mungani batubwiye baduhe feedback rega shona kuba atari na byiza ubita kuryoheye kugati hari hantu numvise ubutamwazakosora n'akantu keza nyine kubupfura bake dusoza rero numva mwagira akaririmbo ngo turirimbire ubundi tugasoza cyangwa se mushobora ubundi hari ibintu numva mwadukorera ufite indirimbo zirindwi ntabwo urabura indirimbo mwagenda mukoramo akantu gato niyo mutazi itazo gukora zirindwi mugafata nk'ebyiri cyangwa eshatu hanyuma muhuza n'utuntu ubundi tugasoza tubere ku murongo njyewe reka nzi kugusa ugiye kubigenza ngiye kuririmba muri roho wa Yezu none turirimba muri urahirwa
ndiribe mu ngiri ndiribe muri tufite imana gutyo. Roho wa Yesu ntunganye urumuri rwawe ruzasa umuseke wera icyami intama zawe zitana zikamenya ko ntahandi koko dufite imana iwa mu ijuru itumenyera byose umusizina munyiti ntore nyamara ndi vuri hosena. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Amena. Ani bwana kindi ndenzo. Reka rero tubashimire mwakoze kubana natwe mwakoze kwitabira ubutumire bwacu. Mwanakoze ku byiza musangije abanyarwanda. Harya buri ubutumwa nongeye kubakenera mwamwemeye cyane. Cyane rwose igihe cyose uzadushaka turahari. Yego reka rero dushimire abantu mwese mwamurikiye iFilms TV 250 mwumvishe na platform zabo. Ni Roberto and Salome hose aho wajya hose ugakora subscribe, like and comment. Reka rero tubashimiye namwe mwari mudukurikiye. Hari by'agaciro kubana namwe. Kadushimiye n'umukameraman wacu uri kuri kamera. Dani wakoze cyane. Tunashimira abatumirwa bacu muduhaye ibintu byiza ndizera ko n'abantu badukurikiye babyishimiye. Ubona umuntu uzabakenera azandike muri comment tuzahita tubahuza. Nawe utaha. Murakoze. Ahira kuziko rudasumbwa yagushushanyije nk'akanyange w'ejo utazatega nk'akanyenzi kandi urakanyana kinyambo rahira cyemezo we cyemezo cyanjye ngwino nkure ngwino ngundi mivuga ivumera. Reka tukaririmba akarimba k'urukundo igeze gukora. Kakandi keza. Kuri cyo isemo gukorana nanjye. Ntabigeze dukoza. Hari abandi bantu benshi baririmba. Kandi baririmba neza cyane kundusha kandi muziranye. Kuki ari njye wahisemo ko dukorana? Nakoze kumbaza icyo kibazo. Mbanje kugushimira. Mana nyagasani.